Ndavuze ngo nyura hano vuba, nyura aha, nyura aha ngaha bangu, cyoza bino byombo. Ariko mwakumira, Mana y'isi n'ijuru, koko Mana yanjye, kuko ndanze mbaye inganzwa muri uru rugo. Uramfata ugutwi ukankurubana. Ubaye? God have mercy upon us. Uramfata ugutwi ukankurubana. Ndavuze ngo icare hano, icara aho ngaho wahereye wumva ngo urasigira imirimo muri uru rugo. Ndavuze ngo oza ibi byombo, oza ibi byombo. Niwe ndi kubwira, urimo urigira ibiki aho ngaho? Oza ibi byombo, niwe ndi kubwira, cyangwa nkwereke. Nta n'isoni uba unafite wowe. Buri munsi usigira amasahani, gukoropa, kutanagura tapi, guhanagura intebe, kugira iki. Nkunze ko nawe ubizi ngo kugaburira umwana, ngo kugira iki, guteka ibiryo by'umwana, guteka ibiryo bya hano, gufura, guhanagura, gukora amasuku ya hano. Njye ndi umukarani, ndi umukozi wo muri uru rugo. Njyewe urampemba, umpemba angahe ku kwezi ngo nanjye mbimenye? Basi njye mbikora nishimye. Yoze, yoze, gira vuba. Oh, haba wahahereye warangiza umukozi wo mu rugo umushyiko. Yoze kandi ibikombe ntubivange n'amasahani, wanze woze ibikombe. Kundeba se, kundeba, niwe ndi kubwira. Ndifata ukambwira ngo noze ibyombo. Nta umuntu w'umugabo uhahira urugo, urwana n'ubuzima bwa buri munsi, ukavuga ngo ni noze ibyombo. Akazi k'umugabo, akazi k'umugore ni akahe mu rugo? Akazi k'umugore ni ukubyara, akazi k'umugabo ni ugutera inda. Iyindi mirimo hari aho yanditse ngo ni umugabo, ni umugore? Ibihe byiza, nshuti bavandimwe dukunda kubara kuri Dudu Prank. Uyu ni Dudu wanyu yagarutse muri prank za zindi z'umuriro. Mva, uyu munsi prank nateguye sinzi niba, gusa niba ugira ubwoba iyi prank sinzi, nagushishikariza kutayireba, ariko ibyiza ni uko idakanganye cyane. Ariko Mana nyagasani, nanjye ubwanjye nyine nayikoze ndavuga ati: "Ese ubu bintu ngiye gukora kuko ngiye gukorera umugabo wanjye nibyo?" Ariko nyine mwebwe gusa ikintu njya mbisabira buri munsi, niba ari ubwa mbere uba ugeze kuri iyi channel, ibuka ukore subscribe kugira ngo ujye ubona prank zose zigenda zinyuraho, kugira ngo zitazaza zigucika, kuko hano kuri ino channel nta kubowaringa, ni uburyohe gusa. Mbibutsa yuko rega harimo n'inyigisho, uburyo wakwitwara ku mugabo, uburyo umugabo yakwitwara ku mugore wiwe. Ntabwo nta bintu bitajya bigira inyigisho. Guys, wowe gusa ntihagire ikintu kigucika, ukurikirane akantu ku kandi uko kagenda kaza. Umugabo wanjye yari agiye hanze, agiye arimo aritegura, agiye kujya mu kazi. Niwe gusa mubane nanjye, muragenda mubona utuntu ku tundi. Ndabasa ubyutse wicaye. Anzaniye amavuta. None se ibi bintu uko wabishyize ku meza mani? Ibintu by'ibyombo nk'ibi biba ku meza kweli? Ntabwo ari wowe ndi kubaza. Ko ibintu wabishyize hano ku meza, wabikuyeho nyine. Baby, ndavuze ngo urava hano agiye wogeje bino byombo. Ibi bino ubona, uve hano ujye mu kazi ari uko ugiye wabyogeje, kandi ntumvugishe, ntusutume nsubiramo, tubyumvikane neza. Ubwo uraramutse kabisa, wasanga ufite gahunda zindi ushaka, nta shitani nshaka. Ndamuka iki? Reka mbanze nigire mu kazi. Igihe nahereye nkubwira ndashaka umukozi, ndashaka umukozi, ndashaka umukozi, uyu munsi noneho uravugira mu kazi ari uko wogeje bino byombo. Ubona ndi umukozi wo muri uru rugo? Mana ireberera ingo n'abagore n'abagabo. Hari ibintu nyabona shitani iba yarateye mu rugo, ikabiza ikabyarikamo. Ndavuze ngo urava hano umaze koza ibi byombi nateretse hano, kandi ntutume nsubiramo pe, ntutume nsubiramo. Umva, reka nkubwire. Ntukajye ushaka kunda kubyukana ibintu by'imikino, bro. Nta mikino Nta ndimo. mikino, nanjye mba nshaka gukina. Urumva bafite akazi k'abandi ngomba kujya gukora nkakarangiza. Uririrwa aha ngaha wakora iki se? Ibindi ibyombo bingahe? Amasahani atarengeje atatu tuba twariyeho turi abantu batatu. Ni amasahani atatu nyine, genda uyogeje. Sinkunze ko wanayapinze, genda uyogeje. Uwagutwaye iki kurya wagenda utayogeje? Genda uyogeje. Si Mana nyagasani, ntabwo ndi umukozi wo muri uru rugo. Intoki zarakomeye, nkirirwa nkuba amasafuriya, ngira ibiki, wagira ngo umuntu w'umugore agira intoki nk'iz'abakarani. Ninywera ubuki, n'ubundi mpora rimereye nabi. Umva, ntabwo nkunda iyo mikino mwana. Ahubwo bikore, komeza vuba, mbanze ngire ibyo ntunganya nigendere. Baby, ndavuze ngo oza bino byobo kandi ntugatume mvuga amagambo menshi. Ariko ubundi wowe kuki utuma mvuga nabi buri gitondo? Kubera iki utuma mvuga nabi buri munsi? Akoze. Gutuma mvuga neza byakunanije iki muri uru rugo, ku buryo wirirwa wumva navuga nabi? Ariko se urakomeje? Urabona nafata ibyombo nka byose uri hano, urasigara ukora iki? Koza ibyombo no gutekera umwana, nawe mukarya mugasa, ibyo bintu uko ari bimwe ngo nibyo nashakira umukozi muri uru rugo? Hari imyenda nkuhaye ngufure? Hari iyo Ese nkuhaye? Reka nkubaze, muri kuhora ukangisha Ugiye ukora ukese. Uretse nkubaze, kuhora ukangisha imyenda buri munsi, urafura? Ubundi ufura imyenda mujya mujyana, mwambara hehe, muba mugiye? Buri munsi ndafura? Buri munsi niwambara se? Mva nkubaze. Buri munsi ugenda wambaye ubusa? Iyo mikino ntabwo nyikunda, bro. Hey. Iyo mikino. Ndavuze ngo nyura hano vuba, nyura aha, nyura aha ngaha, banguka, cyoza bino byombo. Ariko murakumira, Mana y'isi n'ijuru, koko Mana yanjye, kuko ndanze mbaye inganzwa muri uru rugo. Uramfata ugutwi ukankurubana. Ubaye? Ukarebe ko utagira isoni, uramfata ugutwi ukankurubana. Ndavuze ngo icare hano, icara aho ngaho. Ntibigo cyandeba. Ndavuze ngo baby, icara hano cyangwa nkwereke ko nta mikino iri muri uru rugo, nkwereke ko nta mikino iri hano. Aho wahereye wumva ngo urasigira imirimo muri uru rugo, ndavuze ngo oza ibi byombo, oza ibi byombo, niwe ndi kubwira. Urimo urigira ibiki aho ngaho? Oza ibi byombo, niwe ndi kubwira, cyangwa nkwereke. Nta n'isoni uba unafite wowe. Buri munsi usigira amasahani, gukoropa, kutanagura tapi, guhanagura intebe, kugira iki. Nkunze ko nawe ubizi ngo kugaburira umwana, ngo kugira iki, guteka ibiryo by'umwana, guteka ibiryo bya hano, gufura, guhanagura, gukora amasuku ya hano. Ngende umukarani, ndi umukozi wo muri uru rugo. Ngewe urampemba, umpemba angahe ku kwezi ngo nanjye mbimenye basi, njye mbikora nishimye, eh? Ok, none reka nkwereke, nawe tunganya ibyo mu kazi basi, niba ugafite nsigaye mbikora. Njyewe uri kumbwira ngo noze ibyombo, wowe urasigara uko? Urajya mu kazi wabyogeje. Ibyo sigara nkora ntabwo nubwo bikureba. Banze nkwereke. Urava mu kazi, urajya mu kazi nakomeje ubona navugisha gutuma mvugishwa nta misoro. Dore ngayo aha, nawe unyugurisha. Urava hano ibi byombo wabyogeje kandi byose. Noneho nutabyoza ndibane nawe ikize kuri muradeba gutyo. Fata amasafuriya kube neza, ubyibuka nk'uko nawe uzi nyoza. Njyewe ubu noze ibyombo? Ego, aho ubundi kuki usubiramo? Kuki utuma mvuga byinshi? Kuki utuma mvuga byinshi? Uzi ibyombo, uzi ibyo, kuko nakubwiye ngo woze ibyombo ugenda udakorokye se, niyo mpamvu. Eh? Yoze, yoze, gira vuba. Haba wahahereye, warangiza umukozi wo mu rugo umushyiko, eh? Yoze kandi ibikombe ntubivange n'amasahani, wanze woze ibikombe. Kundeba se, kundeba, niwe ndi kubwira. Ndifata ukambwira ngo noze ibyombo. Nta umuntu w'umugabo uhahira urugo, urwana n'ubuzima bwa buri munsi, ukabona ni noze ibyombo. Akazi k'umugabo, akazi k'umugore ni akahe mu rugo? Akazi k'umugore ni ukubyara, akazi k'umugabo ni ugutera inda. Iyindi mirimo hari aho yanditse ngo ni umugabo, ni umugore, eh? Iyo ndi koza ibyombo nta n'isoni ufite. Oza. Ahubwo reka muhagarikire ndebe n'uko ubyoza, ndebe n'uko ubyoza, ndebe ko utarabyoza nabi. Oza nibyo bikwiriye. Mwese reka mbyoza. Byoza nyine, ugire vuba. Ndi kubyoza n'ubundi uri kumbwira nabi. Gira vuba nyine, ubyoze nyine. None ibyo ni Nimva imbere ugende. Muve imbere se kubera iki? Byoze ndebe uko ubyoza, niba utabyoza nabi kugira ngo udutere inzoka. Nta soni, gira vuba. Turi kureba icyo kutagira ngo udakererwa ngo ujye mu kazi. Ntabyo nogeje. Eh? Akaba mbaye. Eh? Kandi iyo ushaka gukubitwa muri iki gitondo ni uko ubigenza. Ntabyo nogeje. Iyo ushaka gukubitwa muri iki gitondo. Ntabyo nogeje. Genda woze biriya byombo vuba, ihute, genda woze biriya byombo. Ariko uzi ko ushaka kureba nabi uru rugo tugahita tumusenyera aha ngaha njye nawe burundu bigahita birangira. Ubundi ruriho se buriya? Buriya urebye runo rukubo. Unkuye amatwi, unkubise urushyi. Nkongeze ubundi ko Kandi reka njyewe narakubwiye. Nakubwiye. Ntukanarambura ku kaboko kawe, urukumva? Ntuzigere urambura akaboko kawe ngo nkubite. Niba ushaka amahoro no kubaho neza, ntuzigere urambura akaboko kawe ngo mbone kankoze. Hanyuma wowe yuko unkojeje. Njyewe ngomba kukwasa nyine kugira ngo ukosore. Ubona amafoto ugira se atagomba kukukubita? Nta soni, ngomba kugukubita kuko wabuze umuntu nyine ukurebera. Ndavuze genda woze bino byombo, ndavuze genda woze bino byombo. Okay, ndagushakira umukozi. Banza ubyoze nyine mbere yo kumushaka. Ndashaka umukozi. Nta urashaka ibyo, ndavuze ngo genda woze biriya byombo. Kandi reka nkubwire. Urava hano ubyogeje. Wimvana wituma mvanga ibintu. Akazi kawe, akazi kawe. Nakubujije, ntuzigere urambura akaboko kawe unkozaho. Ndawoze biriya byombo, genda woze bino byombo, niwe ndi Uze kubwira. tubisange kuri mbwa ngo noze byombo, uze ko ari ngombwa kujya mu Amasaha tumaze dutongana wakagombye kuba ubirangije. Genda ubyoze rero. Buri munsi uba ushaka guhangana nanjye. Narakubwiye ngo ntugashake guhangana nanjye, urumva neza? Ntabwo ndi buhuze nawe. Okay, nanjye ntabwo uvana, uravana ubyogeje kandi uraryishyura. Genda, amatama yabyimbye nabibonye. Niba ushaka amahoro no kujya mu kazi neza, genda woze biriya byombo. Ni wowe ndi kubwira, ni wowe ndi kubwira. Se waretse? Ni wowe ndi kubwira. Waretse. Uruhare ihotese. Waretse ariko, waretse ariko, waretse. Ndavuze uza biriya byombo. Waretse kuko byacitse, waretse. Guys. Waretse ko nihanganye, ko nagerageje kwihangana. Wankubise, wankuriye amatwi, nakwihanganiye. Wandetse nkajya mu kazi. Niba wumva ukunda amahoro, waretse nkagenda nkava hano. Bébé, bawubwire. Oya. Bawubwire, bébé. Mwana, reka tubyihorere. Mba nyine nkubwire. Urambwira iki? So, ushaka umuntu bino byombo biro, urashaka umuntu wundi byose. Ndeka ngende. Ngaho mbabarira. Ndeka ngende. Mbabarira, chéri wanjye. Ndeka. Please. Nta bya please. Niba nkubaba nkusabye imbabazi. Oya. Nta nubwo ugomba kumbabarira, baby. Kandi reka nkubwire. Ni prank, daddy. Ngo ni iki? Ni prank. Ni prank unkubita ukankurura amatwi? Nanjye se wankubise? Ni prank, baby. Noneho reka nkwereke. Do. Reka nkwereke. Bivuga ngo ni prank ni iki, sibyo? Ni izina ry'Imana, urugo ntabwo ndugaruka. Koko Mana. Oya. Nyagasani, ngaho mbabarira. Ako ko se sorry. Mana Nyagasani, none wowe bizemo se no kuduta? Njyewe Yezu, urwo ni uduta, turabaho gute? Ntabwo uru rugo ndugaruka. Baby, mbabarira basi, please, mbabarira, chéri. Reka. Chéri, mbabarira. Agasuzuguro kawe. Guys, guys. Noneho prank irangiye ibaye prank, ndagowe. Muse munsabire imbabazi, mumungarurire umugabo wanjye, ni ukuri kw'Imana aragiye.